Yesu nashimwe cyane. Turirimbye indirimbo kugira ngo twibukiranye yuko umwami azaza. Hari igihe tubivuga gutya abantu bikaba nyine amasigara cyicaro, ariko umwami azaza kandi ntazatinda. Ariko uyu muririmbyi we yaravuze ngo mwami, dore isuku nikwifuza, umva ukuntu abantu bagutakira, umva uko bagutakira. Arangije avuga ngo umwami ubwo azaza tuzamureba tunyurwe. Imana ishimwe yuko Yesu azaza. Reka dusome n'ijambo ry'Imana kugira ngo turusheho kubyumva neza, turusheho kwibuka yuko umwami azaza. Turasoma mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere, turasoma duhereye ku murongo wa 9 wa 8 rero ku murongo wa 8 kugira ngo tubyumve neza. Umurongo wa 8 uratubwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa, bakimureba igicu kiramubakingiriza. Umurongo wa 10 uratubwira ngo bakiraramye batumbira mu ijuru. Akigenda abagabo babiri barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. Barababaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu wakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Imana ishimwe. Aba ni abagabo babonye Yesu agenda. Yesu yabaye hano mu isi akora imirimo n'ibitangaza, yamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu. Nyine turabwumva tukanareba n'imirimo n'ibitangaza bari bariho muri icyo gihe yagendaga akora. Abandi tubisoma mu ijambo ry'Imana, kuko nyine ntitwari duhari ariko tukanabyizera. Noneho tugakizwa n'ubuntu kubwo kwizera, niko ijambo ry'Imana rivuga ngo dukizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Ni ubuntu nibwo budukiza, nta n'ikindi, ni ubuntu. Gukizwa ubundi ni ubuntu rero, kubwo kwizera. Tugakizwa no kwizera, kwizera kandi ni ukumva ijambo ry'Uwiteka, hanyuma wamara kuryumva ukaryizera, ukamwakira mu bugingo, ukaba urakijijwe. Hanyuma ngo Yesu igihe kiragera arababwira ngo ni ngombwa ko ngenda, hanyuma nzohereza umufasha wo kubana namwe ibihe byose. Uwo naza azagenda ku bya Data abibazanira, azabamenyesha n'ibyo ntababwiye, kuko azababwira iby'ukuri byose. Imana ishimwe. Hanyuma rero igihe kiragera cye cyo kugenda, nyine aragenda. Arangije arababwira rero iki gihe yari amubwira ngo niwagiye Yerusalemu kurindira ibyo Data yabasezeranije. Arababwira ngo icyakora kuri uriya murongo duhereho dusoma, muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira, kandi icyo gihe muzaba abagabo bo kumpamya uhereye i Yerusalemu, i Yudaya n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Imana ishimwe. Nuko ngo baraho rero niko guhita ngo abakurwamo ngo aragenda ngo azamurwa mu ijuru ngo bamurebe. Ngo bakirabamye rero batumbira mu ijuru, kuko yari yarababwiye ko nagenda azanagaruka. Niba bari bazi ko ari bugaruka ako kanya, ntumbaze. Ngo babonekerwa n'abandi bagabo bagenzi babo ngo bambaye imyenda yera. Bari babwira ngo bagabo b'i Yudaya b'i Yerusalemu b'i Yudaya, kuki muraramye mureba mu ijuru? Bati Yesu uwo nguwo bakuwemo akazamurwa mu ijuru, mumureba uko agiye ni nako azagaruka. Imana ishimwe. Iri jambo riratwizeza kandi riraduhamiriza neza yuko Yesu azaza. Imana ishimwe. Uyu muririmbyi rero yaravuze, ni umuririmbyi umwe nawe yuzuye umwuka wa Airtel Chorus, aravuga ngo uzaza ryari mwami, ngo ibyaremwe biruhuke, ibituye mu mazi, ibituye mu mashyamba, ibyo byose bitegereje ingoma y'amahoro ya Kristo, uzaza ryari? Rero umwami azaza, ibyaremwe byose biruhuke, mushyitse imitima mu nda, ibiguhangayikishije ni byinshi, intambara uri kurwana nazo mu ruhande rwawe ziri kumva udatekanye, ukibaza igihe azazira, waca intambara zishire,
ariko naza azaca intambara zishire kandi amaso yacu azamubona, ahubwo we urushaho kumwitegura, umwitegure wezwe, ushakashake. Niko ijambo ry'Imana rimbwira ngo dushakashake uko twamenye ibyo umwami wacu ashima. Niko ijambo ry'Imana ridushakaho kugira ngo nanaza azasange tumwiteguye, nagira ngo nkwibutse yuko umwami azaza kandi ko adatinze. Ibimenyetso byo kuza ko byamaze kuboneka, nawe komeza umwitegure. Yesu aduhana umugisha. Reka dusenga Imana, tubasaba uyu mugisha bwo gukurikirana ijambo ry'Imana. Turagushimiye Kristo yuko uri mwiza kandi kubereye mwiza abantu bose bagutegereza. Abantu nabonye bashobora kuva mu masezerano nta mpamvu, nibo nabonye bonyine bashobora gukorwa n'isoni. Ariko umuntu ukwiringiye, ijambo ryawe ryayambwiye ngo umuntu wese uwo ari we wese ugushikamishijeho umutima uzamurinda b'amahoro baza kuko akwiringiye. Ni umuntu uwo ari we wese uzagushikamishaho umutima, uwo ni we uzarinda akaba amahoro baza kuko akwiringiye. Kandi ijambo ryawe rikambwira ngo mu mahanga yose yo mu isi, umuntu ukubaha agakora ibyo gukiranuka, uwo nguwo uramwemera. Izina ryawe rishimwe. Turi ku ijambo ritubwira ngo uzaza buriya ntabwo uzatinda. Aba bagabo babonekewe n'abagabo bari bambaye imyenda yera, ubwo bari bahagaze bareba mu ijuru babonye kugiye, bategereje kuri ugarwe kuko bari barabwiye yuko uzagaruka. Ngo babaho bagabo babonekewe barabwira ngo uko agiye ni nako azagaruka. Imitima yacu yongeye kwibutswa yuko uzagaruka. Reka uduhe guhora tukwiteguye. Abatarakwakira mu mitima yabo bahe kukwakira. Abari bacogoye kubw'intambara bari guhora nazo muri uru rugendo, wongere ubahe imbaraga, kuko ari wenyine ubasha guha intege abantu bananiwe, nutibashije ukamwongeramo imbaraga. Ijambo ryawe rirambwira ngo abasore b'imigenda bazagenda baruhe, ngo ndetse bazanacogora rwose bananirwe, ngo ariko abantu bategereza Uwiteka, aho bazagenda basubizwamo intege nshya. Ushimwe kuko ari wenyine ubasha gusubizamo abantu bawe intege nshya. Ngaho twongere imbaraga rero, ugushe imvura ujeje mu mitima yacu, wari ucitse intege abone imbaraga. Ubuntu n'amahoro n'imbabazi n'urukundo visioni bibane n'imitima y'abantu bumva ijambo ryawe mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Nawe utaha, bye bye, murakoze cyane.